Yesu ashimwe. Banje kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro biva ku Mana bibe kuri mwe. Nitwa Maurice Cleber Rukimbira, ni umwe mu pastori muri Holy Trinity Cathedral, Diocese ya Gasabo mu itorero Anglikani ry'u Rwanda. Reka dusenge. Uwiteka Mana, turagushimira uyu mwanya uduhaye wo kugira ngo tuvugane n'ubwoko bwawe, twegeranye ibitekerezo tumenye icyo udushakaho. Ohereza umwuka wawe wera atuganirize, adusobanurire, atwigishe izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Nkuko mubizi, muri ibi bihe twiyemeje mu gihe cyo kwiyiriza ubusa, twiyemeje gukoresha igitabo cyanditswe na Rick Warren, igitabo cyiswe ubuzima bufite intego. Ubu rero tukaba tugeze ku ntego ya gatatu ivuga ngo waremewe gusa n'Imana. Biraza kutuganisha ku munsi wa 22. Nanone intego ya gatatu ivuga waremewe gusa na Kristo, kandi n'umunsi wa 22 uravuga ngo waremewe gusa na Kristo. Turatangira iyi ntego ya gatatu. Sinzi niba mwibuka izindi ntego, iyi ntego ya mbere n'iya kabiri, ariko twibukiranyije intego ya mbere ivuga ko twaremewe kunezeza Imana. Intego ya kabiri ari nayo twari tumazemo igihe ivuga ko twaremewe kuba mu muryango w'Imana. Intego ya gatatu rero ni iyi, twaremewe gusa na Kristo. Reka dusome mu Itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26. Handitse ngo Imana iravuga iti tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Imana turemye mu ishusho yayo, ishaka ko dusa nayo. Muri Yesu niho umuntu abonera uburyo bwo kubona urugero yakurikiza niba ashaka gusa n'Imana. Uyu munsi turavuga ku gusa n'Imana, turavuga ku gusa na Yesu muri urwo rugendo rwo gusa n'Imana. Ntabwo byoroshye gusobanura cyane ngo ubyumve neza ishusho y'Imana, ariko hari ibintu dusaho n'Imana. Icya mbere, uko Imana idapfa itarangira, niko natwe tudapfa, kuko tubaho na nyuma y'ubu buzima. Ikindi, yaduhaye kugira ubwenge, gutekereza, gupanga, guteganya. Yaduhaye gusabana nayo no gusabana n'abandi bantu. Yaduhaye umutimanama udutsinda, utwereka ibikwiriye. Uku gusa n'Imana nabyo ni kimwe mu bintu tuzasobanura uko twabikoresheje. Intego nkuru y'Imana ku buzima bwawe ku isi ntabwo ari uko twabaho neza tudamaraye, ahubwo ni ukugenda uhinduka mushya muri kamere yawe kugira ngo ube uko Imana ishaka kuba. Imana ishaka ko ukura mu mwuka kugeza ubwo usa na Kristo, kugeza ubwo ugira igihagararo cya Kristo, atari igihagararo cy'umubiri, ahubwo ari uko ushobora gushushanywa na Kristo. Imana yakuremye mu buryo bwihariye, ntabwo ariyo yakwishimira ko ube ukuntu. Iyo bavuze gusa na Kristo, iyo bivuze gusa na Kristo, ntabwo Imana ishaka ko tuba abantu badatekereza, ibintu by'ibishushungwe, ibintu bimeze nyine nk'ibimashini ishaka gukoresha aho ishaka. Uko kuturema mu ishusho yayo, yashaka ko tuba twe uko kuntu yaturemye, ariko igashaka ko tugira kamere yayo, hanyuma itwohereza Yesu kugira ngo atubere urugero. Ubuzima hano mu isi ntabwo bugomba koroha gusa, kandi n'ijambo ry'Imana ntabwo ritubwira ko tubaho mu buzima bumeze neza gusa. Ubwo rero
tugomba kubaho dusa na Yesu mu byiza cyangwa mu bibi, mu bikomeye no mu byoroshye, tutameze nk'abari mu minsi mikuru gusa. Ubuzima ntabwo bwashyiriweho twebwe kugira ngo tugende uko twishakiye. Bwashyizweho, Imana yaburemye idushyira ku isi kugira ngo dusohoze umugambi wayo uko yabishakaga. Turi abana b'Imana, turi ibikoresho by'Imana, turi nk'abana b'umwami bakorera ubwami bwa se. Imana yemera ko tuba mu buzima bugoranye, ubu buzima bumeze gutya yadutumye kugira ngo tubutunganye. Ntabwo rero twabaho mu buzima bwiza, ni amahugurwa, ni imyitozo, ntabwo twabaho mu buzima bwiza gusa, ari ibyo yaba yararemeye ijuru hano mu isi. Ariko tubaho muri iyi si kugira ngo twitegure, dutunganye imico yacu, twitegure kuzaba mu bwami bw'ijuru, ubwami bwiza, ubwami bw'umunezero. Gusa na Kristo niko kwezwa, kandi niyo ntego, ni imwe mu ntego z'ubuzima bwacu. Dukwiriye kubaho ubuzima butunganye, ubuzima bwejejwe. Ibyo rero kugira ngo tubishobore, ntabwo dukwiriye kwishyira mu buzima bwo kubaho muri ubu buzima, ahubwo dusa n'abirekura, dusa n'abitanga, dusa n'abatishyira imbere, ahubwo tukamera nk'ababambwe. Umuririmbyi yaravuze ngo nabambanywe na Kristo, ariko ndiho, nyamara si uriho, ni Kristo muri jye. Dukwiriye kureka Kristo akaba muri twe, nibwo tuzabasha kubaho nk'uko Imana ishaka. Uburyo rero bishoboka ni uburyo bwo Imana iba muri twe, Yesu aba muri twe mu buryo bw'Umwuka Wera. Ni umurimo rero w'Umwuka Wera akorera muri twe, maze bigatuma dusa na Kristo. Ntabwo ari ukumwigana, ntabwo ari ukugenda twibombaritse nk'ukuntu twumva Yesu yagenda. Si ugukina role, si ugukina umukino nk'uko abantu bakina muri teatire cyangwa muri filime, ngo ugende ukine Yesu. Ahubwo ni ukuba wowe, hanyuma ukabaho witwararika, ugendana nawe, ukamureka akabaho muri wowe. Ririya jambo ry'ikigiriki ryitwa hypocritos, ariho hava hypocrite, ijambo abenshi mu Kinyarwanda bavuga kwishushanya. Ubundi mu kigiriki ni ijambo rikoreshwa iyo umuntu yambaye masike. Muri iyi minsi abaganga barambara masike, abarwaye inkorora barasabwa kwambara masike, cyangwa abandi bari mu gufasha abantu. Ntabwo ari ya masike yo ku munwa no ku mazuru gusa, ahubwo hari ukuntu mu gukina imikino y'amafilime cyangwa amateatire bajya bambara masike, noneho ugasa n'uko icyo kintu gisa. Iyo rero niko bakoresha ijambo hypocritos. Cyangwa se ukaba uri umukinnyi ugakina neza imiterere, ukagaragaza imiterere y'umuntu urimo gukina. Niba uwo muntu ari umunyamahane, ugakina amahane neza. Niba ari umuntu mwiza, ugakina umuntu mwiza neza. Aho ngaho bashobora no kuguhemba igihembo cyo kuba hypocrite mwiza, kuko wabikinnye neza, wishushanyije neza. Iyo tubaye abantu kuvuga ngo duse na Kristo, ntabwo ari ukuvuga ngo dukine Kristo, tumere nka Kristo, nubwo ibintu byaba bitakuri ku mutima. Mu nsengero bibaho ko umuntu akina umuntu mwiza, akina umunyamahoro, akina umuntu ukubabariye kandi atakubabariye. Ariko ntabwo ari uko twebwe dukwiriye kumera. Twebwe dukwiriye gusa na Kristo bitewe n'uko Kristo ari muri twe mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe cyane.
tugomba gufatanya n'umurimo w'umwuka wera. Iyo duhitamo gukora ibikwiriye tugasaba mwuka wera twizeye, duhabwa imbaraga, duhabwa urukundo, duhabwa kwizera, duhabwa n'ubwenge bwo gukora uko Imana ishaka, bityo tukabasha gukora nk'uko Yesu ashaka. Ibi binyibukije movement yigeze kubaho mu myaka ya kera, ahari n'ubu irahari, aho yitwaga What Would Jesus Do? Mbere yo gufata icyemezo gikomeye, ujye wibaza uti mbese ari Yesu yabigenza ati? Niba dusabwa kugera ikirenge mu cya Yesu, tugomba kumenya uko yabigenza aramutse akora imirimo nk'iyo dukora. Aramutse ari umucuruzi yacuruza ate? Aramutse ari umunyamakuru yavuga amakuru ate? Aramutse ari umupasitori, aramutse ari umukristo, aramutse. Aho rero nitumara kujya twibaza icyo yakora, tumenye uko tugera ikirenge mu cye. Nitubinanirwa natwe ubwacu dutsindwe, dusabe imbabazi, kuko tuzaba twakoze ibitandukanye n'ibyo Imana twitezeho, n'ibyo Yesu adutezeho. Igihe yaduhaga urugero, yashakaga ko tubona ko bishoboka. Nibyo Yesu yari Imana 100%, ariko nibyo Yesu yari umuntu 100%. Niyo mpamvu rero twagombye kwitegura kumenya ko nta kintu ijambo ry'Imana ridusaba ritazi ko twabishobora. Ntabwo Imana yadusaba gukora ibintu tutashobora. Ikindi numvise nuko ibi bintu bitikora. Ibintu ntibyikora, bisaba ko tugira umwete. Agakiza ko tukabona ku buntu, nta kintu wakora buretse kwizera. Nka ya ndirimbo yavuze ngo namenye ko ndi umunyabyaha, ndizera ndihana ndakizwa. Aho rero nta kintu kinini wakora, ariko kubirebana no gusa na Yesu, hari ibikenera kugira icyo dukora kandi tukabishyira mu mwete. Urugero ni iki ngiki cyo gukura mu mwuka. Ririya jambo batubwira mu Baroma igice cya 12 umurongo wa 1 n'uwa 2, ritusaba ngo muhinduke rwose. Muri kiriya gitabo twumvise ijambo bavuga ngo metamorphosis, bivuga uguhinduka ikindi kintu. Ni ijambo rikoreshwa nk'iyo bavuga uburyo ikinyabwoya kimara igihe kigahinduka ikinyugunyugu. Ikinyabwoya dutinya, ikinyabwoya twikanga, ikinyabwoya kibabana, kigahindukamo ikinyugunyugu cyiza, ikinyugunyugu gishimishije, ikinyugunyugu umuntu ashobora no gufata mu ntoki. Ibintu nabonye muri ibi bihe nuko tujya tuba abakristo, ariko tugakomeza guhandana, tugakomeza gutera ubwoba, tugakomeza kuba abantu abandi bishisha. Ikindi nabonye muri iyi si, muri ubu buzima bibabaje, ni ukubona hari abantu bashobora kuba bahinduka. Ahubwo nabonye urundi rugero rw'ikintu gihinduka, ariko ntigihinduke ngo gihinduke, ahubwo kamere yacyo ugasanga niyo ivuguruye ibaye nshya. Inzoka iyo yiyuburuye isigiga igihu cyayo, isiga igikoti cyayo, maze hakavamo indi nzoka ifite uruhu rwiza rugaragara neza inyuma, ariko kamere yayo, ubushari bwayo, ubumara bwayo bukagumamo. Ntabwo ari uko twari dukwiriye kumera mu gikristo. Dukwiriye guhinduka tukaba ibyaremwe bishya, tukaba abantu bahindutse, tugahinduka nka Yesu, tugahinduka
ba bantu umuntu yishimira kubana nabo, ba bantu batanga inama nziza, ba bantu bunga abandi, ba bantu bababazwa, bagira urukundo nk'uko tubyigishwa. Abakwirakwiza ko kamere idahinduka sinzi aho babikura, nibyo biraruhije, ariko iyo umuntu agize umwete, ijambo kugira umwete wo kubana na Mwuka Wera aragushoboza. Dawidi yigeze gusenga aravuga ati umburize amahoro mu bidatunganye. Iyo ubana na Mwuka Wera wisanga usigaye witsinda, usigaye ubura amahoro, nubwo waba watsinze abandi, nubwo waba wabumvishije, ariko Mwuka Wera akabigufashamo. Imana iduha isura nshya ikoresheje ijambo ryayo, abantu bayo n'ibyo tunyuramo. Ibyo uko ari bitatu ni ngombwa kugira ngo dukure muri kamere yacu. Ijambo ry'Imana rituma tubona ibyo dukeneye ngo dukure. Abantu b'Imana baduha inkunga, baradushyigikira, baratwunganira kugira ngo dukure. Ibyo tunyuramo mu buzima bikaduha ibituzengurutse bituma twimenyereza gusa na Kristo. Gusa na Kristo ni urugendo rurerure kandi rugenda buhoro buhoro, ntabwo ari ibintu byoroshye. Gukura mu mwuka ntabwo ari ikintu cyiza ako kanya ngo gikore. Dukura buhoro buhoro, intambwe ku ntambwe. Uru rugendo ntiruhagararira kugeza, ntirujya ruhagarara, urugendo ntirujya ruhagarara kugeza umuntu avuye mu mubiri. Bene data, birasaba kwiyemeza. Byaba ngombwa ugahindura abo mugendana, imico ubamo idahuye n'ijambo ry'Imana, ukemera kuba mu muryango, ukagendera ku ndangagaciro z'umuryango wa Gikristo, z'umuryango mushya wagiyemo, z'umuryango uzahoramo iteka ryose. Hari n'abafata ibyemezo byo guhindura imirimo, nubwo iyo mirimo yaba ariyo yabahaga umugati. Umuntu akavuga ati niba mpagaze nkomeje gukora uyu murimo nkora, ntabwo nzabona ubwami bw'ijuru. Niba ntashoboye kugira imbaraga, uretse ko ubundi bibaye bityo tujya dukunda kugira abantu inama ngo ujye ugisha inama umukristo ukuze mu gakiza, ujye ugisha inama abapasitori bawe n'abashumba bawe mbere yo gufata ibyemezo, kugira ngo bakuyobore, bagufashe kumva neza icyo ukwiriye gukora n'igihe ukwiriye kugikorera. Hari izindi mbaraga ziba zidukurura. Iyo izo mbaraga zigukuruye ukaba utari mu busabane n'abana b'Imana, utagisha inama abantu bakuru mu by'agakiza, baba bashobora kugukurura. Urungano ruragukurura. Hari igihe ababyeyi iyo badakijijwe bashobora kugukurura, hari igihe abo mukorana bashobora kugukurura. Ni urugamba rwa buhoro buhoro kandi rutoroshye, ariko Imana ishimwe ko yaduhaye umwana wayo Yesu Kristo atubera urugero ari mu isi, kandi agiye kugenda aravuga ati si byiza ko aba bantu basiga nk'imfubyi, maze atwohereza Mwuka Wera umufasha, umujyanama. Icyampa mbere yo gukora icyo ari cyo cyose ukajya utekereza uri iruhande rwa Mwuka Wera, ukamugisha inama, ukamubaza uti ese aha hantu tuhajye, ese iki kintu tugikore, ese iki kintu tugikore dutya. None rero cya kibazo cyo gutekerezaho mu gihe nsoza,
itekerezeho mu buzima bwawe. Ni akahe gace k'ubuzima bwawe, ni akahe gace k'ubuzima bwanjye nkwiriye guhindura kugira ngo gase na Kristo? Ibi ngibi ni ikibazo wibaza wowe. Ntiwibaze uti iyo mbitekereje ntekereza umuntu numva ashaka ko ahinduka, ntekereza abantu numva ashaka ko bahinduka, ariko iki kibazo cy'uyu mugoroba, iki kibazo cy'aya masaha ni ukukubwira ngo ibaze wowe, ni akahe gace ko mu buzima bwawe, ko mu mitekerereze yawe, ko mu miterere yawe kadasa na Kristo? Tubitekerezeho, hanyuma dutangire intambwe, dutangire kugira wa mwete wo gushaka ko bihinduka. Tubisengere, tugishe inama, tusangire na bene data, bizakunda kandi tuzasa na Kristo. Isi ntabwo itewe ikibazo, hari abahanga bagiye babyandikaho mu buryo bwinshi. Isi ntabwo itewe ikibazo n'abantu babi bakora nabi. Isi itewe ikibazo n'abantu beza badakora ibintu byiza. Abakristo batagenda nka Yesu, badakora nka Yesu, batagaragaza Yesu. Turamutse tugenze neza, turamutse dukoze neza, ububi ntabwo bwagira ijambo, ntabwo bwagira imbaraga, ntabwo bwagira ubumara. Reka dusenge. Uwiteka Imana, mu izina rya Yesu turagushimira urukundo rwatumye uturema mu ishusho yawe, kandi turagushimira ko watanze umwana wawe Yesu Kristo ngo atubere urugero, maze tubone urugero rw'ishusho yawe washakaga uko tubaho nuko tugukorera. Mwami, turagushimira kandi ko waduhaye Mwuka Wera ngo ntidusigare twenyine, ntiturwane nabyo twenyine, ahubwo adushoboze, aturwanyirize kamere yacu, maze aduhe ubushobozi bwo gutsinda, ndetse atugire inama, atuyobore, adufate ukuboko kugira ngo dushobozwe nawe, uduhe imbaraga mu buryo bwa Mwuka Wera. Muri ibi bihe turakwinginze ngo udufashe, utabare isi muri iki cyorezo kiyugarije, utabare u Rwanda, ufashe abarwaye, ukomeze gukoresha imiti n'abaganga kugira ngo Uwiteka Mwami mwiza, abantu bawe bakiri, ubu bwoba bushire, abantu basubire mu mirimo, kandi Uwiteka uduhe kugira isomo dukura muri ibi bihe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen.